Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparaz TV ni viri franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru atari hivumbi nkuko nabyiyemeje kujya mbageza ha makuru atari hivumbi niyo mpamvu nanjye mpora mbasaba kugira ngo mumpe subscribe ku nshuti zanyu noneho ubundi nanjye mbahigira ikintu kitwa amakuru nyuma yaho ngaho yuko mbahigira amakuru niyo mpamvu nkubaza ahantu uherereye noneho disi nkabasha ku menya aho uherereye nkagusuhuza nivuye nyuma niba uherereye hanze y'u Rwanda utari mu gihugu cy'u Rwanda nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparaz TV ku gicumbi cy'amakuru atari hivumbi azira ikinyoma ndetse akazira gukabya niyo mpamvu mba ngomba gufatikanya nawe kugira ngo turusheho kujyana muri aya makuru mbere yuko ninjira muri aya makuru reka mbanze nsobanurire inshuti yanjye inshuti zanjye nk'ebyiri zakomeje kumbaza ngo nzishakira amakuru ngo avugwa kuri Perezida Zelensky yuko ngo bamurashe ngo n'umwana we niba baramurashe ukuguru ngo noneho ngo yabibonye ngo yumva bimuteye ubwoba ngo ayo makuru ngo yizera twebwe ko tuvuga ukuri ngo byagenze gute narababwiye nti hari televiziyo mubona ziraho zimeze nk'ifoto nk'ipoto ziraho ngaho nta kintu na kimwe ziba zishobora kwitaho ngo zishakisha amakuru ahubwo bo just cyangwa se nabigusobanuriye inshuro nyinshi ntimukansubirisha mu magambo menshi cyangwa muca mu gikari mumbaza ibintu nk'ibi niba waragiye kuri televiziyo ivuga ibihuha gusa yewe nkaba uzi neza ko iwacu tuvuga makuru atari hivumbi kandi y'ukuri uje wicara hanga nkubwira makuru ariko ibyo byose ni ukukubeshya nta kintu na kimwe nta kibazo na kimwe Perezida Zelensky yari yagira nta muntu uramurasa n'isasu na rimwe habe nuraza no kurasa ku rupangu rwe izo ni televiziyo ziba zishaka ikintu kitwa views erega izi views muduha cyangwa se kureba ibyo dukora kenshi cyane narabibabwiye niba mutanabizi ibitubyishyurirwa na YouTube niyo mpamvu umuntu ashobora gushakisha ikintu cyose kibaho cyo kukubeshya kugira ngo arebe ko yashobora kubona izo views akazahembwa ku kwezi yewe rero aho kugira ngo mbeshye umuntu nk'umuntu wize ibintu by'itangazamakuru nkaba mbimazemo imyaka myinshi kuva 2006 ndi muri bino bintu by'itangazamakuru ntabwo nshobora gufata umwanya wo kureba kubeshya umuntu ndimo mpamakuru ngo njye kumubeshya mutuburire ntabwo ibyo ngibyo nzigera mbikora habe na gato mu kazi kanjye nkora kandi mu kintu ndi kubaka nubwo wanyica ntabwo nzigera mbeshya ahubwo nshobora kuguha inkuru yenda nayibeshye uko ishobora kuba ariyo ariko iyo kubeshya ngo Putin bamurashe cyangwa imodoka ye bayihiritse cyangwa ngo Zelensky bamuhiritse never ndizera ko bisobanukiwe kandi ko gutinda muri ibyo nihute cyane nigire mu makuru naguteguriye y'uyu munsi Uburusiya bwakomeje nanone kwima abanyaburayi ikintu kimeze ikintu kitwa gaze murabizi ko mu minsi yashize nabahaye inkuru bababwira bavuga yuko bagiye kuba bafunze iminsi ibiri kugira ngo babanze bakore amapipe yabo ajyana gaze mu Burayi rero kugeza ubu bongeye basohora itangaza barusi bagaragaza yuko byanze bikunze ibyari iminsi ibiri bigiye kuvamo ahubwo igihe kinini Putin nta mishinye kagira ndetse na kampani ye yitwa Gaz Promo iyi ngi niyo mu Burusiya ni nayo yari yatanze itangazo ivuga ko igiye kubanza gukora ibintu bishoboka byose maintenance muri zino pipe zitwara gaze mu bihugu by'Iburayi cyane mu Budage kugeza ubu ngubu rero basohoye irindi tangazo bavuga ko bataramenya neza iyi maintenance igihe izarangirira ngo ndetse babaye bafashe gahunda yo kuba byose babihagaritse burundu babihagaritse burundu kugira ngo babanze bakore maintenance ihagije mbega ni service ihagije kuri ze pipe zijyana gaze mu Burayi kugeza ubu ngubu niyo nkuru irisa naho ihangayikishije abanyaburayi kuko bumvaga ko byanze bikunze bari babahaye iminsi ibiri bavuga ko bazaba kubagiye kuba bihagaritse iminsi ibiri nyuma bakazongera bakabasubiriza nkuko bisanzwe bakaba bafata utwo dukeya none ubu
Uburusiya bwatangaje ko byanze bikunze ibi bigiye gufata igihe bataranamenya ngo bizafata igihe kingana iki aka karaga koryo cyangwa umutwe bari barimo kubakina bashatse kugira ngo banze babahagarike mu minsi ibiri barebe urusaku bazateza nyuma yuko bazaba bamaze kubahagarikira muri iyi minsi ibiri rero aho babahagarikiye bumvise rumazi nyinshi zavaga mu bihugu bitandukanye nk'Ubwongereza za Finland ndetse na Denmark zabwiraga abandi bantu ndetse zihugurira abandi banyaburayi ko bakwiye kwibagirwa gaze y'Uburusiya ngo kuko niyo bari gukoresha nk'iturufu kugira ngo bakomeze bababaze ndetse ikindi cya kabiri ngo ni nayo ntwaro bafite nabo bari kurwanisha batangira gutanga amatangazo mu bindi bihugu bababwira ko bagomba gushaka plan B bakaba bibagiwe Uburusiya ibingibi rero nabyo bimubyarakaje Uburusiya nubwo batabivuga nabyo birimo kubihenuraho no kubabwira yuko bagomba kubafatira umwanzuro wo kutazongera kubategereza ngo babahe gaze nabo rero baba bari gupanga ibindi kugira ngo barebe ukuntu bashobora guhima aba banyaburayi European Union kuwa kane yakoresheje inama noneho ibwira abantu bayo bose bari muri Europe bose babwira yuko bagomba gushaka plan B y'uburyo bagomba kubona gaze zizabafasha mu gihe bazabageze mu bukonje bw'ubutiti rero ibingibi nubwo bari babivuze bakabivuga ndetse Uburusiya nabwo baburi kubekurikirana kuko babazi aho batanga iyi gaze kugira ngo ibagereho narakubwiye nti nta gihugu kindi nta kindi gihugu kinyurwamo bohere nta kindi gihugu gishinzwe kuba cya supplying iyi gaze uretse Ubudage nibwo bwakoranye amasezerano n'Uburusiya kugira ngo bajye bayohereza mu Budage ibindi bihugu birahure bivanye mu Budage rero kugeza ubu ngubu umurongo wa mbere ari wo bafunze noneho batangarije yuko bagiye kuba babihagaritse Burundu abanyaburayi nanone bongeye bamera amababa baravuga bati ntimurebe ibyo twababwiye ye ko umurusi arimo ashaka gukoresha iturufu ryo gukomeza kudukinisha no kutubabaza ati nimushake inzira yindi plan B uyu mugabo abagabo b'Abarusiya mubibagirwe nakwibutsa ko nanone nibi bihano bindi bari bongereye ku Barusiya byo kubuza abaturage b'Abarusiya kongera gusohoka mu gihugu cyabo ndetse bajya mu Burayi ibi nabyo byarakaje cyane ministre w'ubanye n'amahanga w'Uburusiya avayo aravuga ati ntabwo ibingibi uko byagenda kose abanyaburayi ibyo barimo gukomeza bakora nk'abaturage bacu babuza kuba bakwidegembya ngo bajye hanze natwe byanze bikunze tugomba kubashakira inkoni tukabakubita ku kibuno kugira ngo babanze bumve tubaryamishije kuko ikigaragara gukomeza tubabembereza kandi ari twebwe dufite imfunguzo z'ibijyanye na peteroli ndetse na gaze twaba turimo korora ikintu cyitwa imisega ati uko byagenda kose natwe reka tubafatire mbarigo ntabwo bitambutse kabiri nibwo bahise batangaza itangazo bavuga yuko bagiye gukora maintenance yino miyoboro yohereza gaze ngo mu gihe batazi ubwo ni ukuvuga ngo ni nkaho bakakubwiye ngo ubushaka handi hantu ushobora kuba inze uce wacu inzira y'ubusamo ugerageze ububona kuri gaze kuko twebwe iwacu hagiye kuba harimo gutegurirwa ibindi abanyaburaye bavuyeyo baravuga abanyaburaye benshi cyane Abongereza n'Abadage n'Abafaransa ndetse n'Abanyadenmark bavuze yuko ibingibi Uburusiya baba barabipanze kera kandi nta n'igitangaza kirimo ntabwo bashobora gukomeza kwihanganira ibihano Uburayi bukomeza kubafatira ngo nabo bakomeze kwishingikiriza gukomeza babaha ikintu cyitwa gaze atuko byagenda kose ibitwari twabiteguye gusa hariho ibihugu bimwe bitangira n'ikintu bivuga cyangwa ngo bitange na komenti byo bivuga kimwe ko bari babizi ko Uburusiya butazakomeza gutanga gaze mu gihugu cy'Iburayi mu bihugu by'Iburayi ndetse Uburusiya bwo buhakana ko atari umugambi mubi bari kubakorera bitewe n'amasezerano bari bafitanye n'ibi bihugu ndetse aya masezerano yo Abarusiya bakaba barabivuze na mbere y'igihe ko bazayaviyora noneho ntibakomeze kubahiriza gutanga gaze mu bihugu byose byabagambaniye ndetse bikabafatira ibihano kugeza
kugeza ubu ngubu ibiri kuba ku Burayi ni ibihano byagiye bifatirwa n'Uburusiya kandi n'ubu bakaba bakirimo kongeraho bafatira ibihano. Uburusiya rero nabwo bukaba bwarakaye bukaba bwakoresha kata ishoboka yose yo kumvisha Abanyaburayi ko hari ibintu barimo baratunganya kandi batazi neza igihe bizarangirira. Ngayo nguko hari namwe mu makuru ari kuva mu Burusi, uwiteka akomeze aguhezagire.